hari ukuntu uba ushaka gutunga namba ebyiri kuri WhatsApp, n'urugero iya MTN n'iya Tigo zose zikaba ziri kuri WhatsApp, ariko ukaba ugira imbogamizi z'uko phone yawe itajyamo WhatsApp ebyiri, cyangwa se ukaba udashaka gutunga WhatsApp ebyiri muri telefone. Muri iyi video ngiye kukwigisha uburyo ki ushobora gutunga nimero ebyiri ziri kuri WhatsApp ariko zikoresha application imwe. Iyo application ukoresha kuri WhatsApp ukayikoreshaho nimero ebyiri zose, account ebyiri zitandukanye ariko zikoresha application imwe. Mbere ko dutangira, reba nimba warakanze subscribe, urayikinga ino video, umbwira ikindi kintu nakwigisha muri comment, nze nyikwigishe muri video ziri bukurikire ahangaha. Ngiye kukwigisha ni njyewe IT Panda, naho YouTube channel ni PD Media. Ku muntu mushyashya rero ukande subscribe nimba utarayikanda, ujye ubana natwe muri video zo kwigisha zitambuka kuri no YouTube channel ya PD Media. Bigenda bite rero kugira ngo ufate nimero zawe zombi uko ari ebyiri uzikoreshereze kuri application imwe ya WhatsApp. Ngura WhatsApp yawe nk'ibisanzwe, nurangiza ujye kuri uturongo utudomo dutatu two hejuru mu nguni, aho tujya kuri settings. Kuri settings urabona kuri account yawe hari akantu kerekana fresh yo hasi, ugakandaho bagahita kwerekanditse add other account, ugahita ukandaho. Iyo kanzaho bahita bakubwira gushyiramo nimero nka kwa kundi ugiye kuyifungura ari nshyashya biba bimeze, ugahita ushyiramo izindi namba ushaka gukoresha kuri WhatsApp. Namba isoje ukora kuri next, bakakohereza verification code. Hano hahita haza Google account, bakaguhitishamo account ushaka ko izajya ibaho backup y'ama message yawe n'ibindi. None namba yawe verification code umaze kwishyiramo bakakubwira ngo yabaye verified, ugahita ukora next nyine nk'umuntu ufunguye WhatsApp muri bushyashya, ugakora backup, restore cyangwa ukabiskipinga. Ariko ngiye kuko message ndashaka ndakora restore backup. Nizimara kubago message nizimara kugaruka, urabona zose zahise zigaruka, tukanda kuri next, ugashyiramo izina, ugashyiramo n'ifoto nyine ni WhatsApp nshyashya yindi gufunguye, ugashyiramo email cyangwa ukabiskipinga, ugategereza account ikajyamo. Noneho rero aho bishobora kukubera urujijo no kwibaza ngo uzajya uzikoresha gute zombi, iyi ngiyi ushyizemo bwa kabiri na yayindi wakoreshaga. No kuvuga ngo rero ni nka WhatsApp ebyiri uba uri gukoresha zitandukanye, kuko ushobora no kwiyandikira kuri iyi message ukayibona. Urumva ni WhatsApp ebyiri zitandukanye. Dore iyi ngiyi yagezemo, dore nangabo abantu n'amagroupe n'imfite. Iyo ushaka kujya kuhinduka hano ukajya kuri switch hasi, mvuye muri iriya narindiho nse switchinga nsubira kuri yayindi yindi. Urabona iyo nandikiye abantu babiri, cyangwa ukaza ukajya hano handitse setting, utiruka kuri switch hasi ugasubira kuri kakaro ko hasi. Urabona barazikwereka account ebyiri zombi, ugahita uhitamo ushaka kubaho login. Iyo ubaye login kuri imwe, indi ubayeho logout, ubwo ni gutyo uzajya uzikoresha ari ebyiri, uzajya switchinga ujya kuri imwe, switching ugaruka ku yindi, gutyo ku buryo ukoresha namba ebyiri, yaba iya business n'iyisanzwe yo ku bantu bawe, zombi ukaba uriho online mu gihe kimwe. Nizere ko ino video yagufashije rero, usharinge no ku nshuti zawe. Ubona ko bino bintu byafasha kuri babandi bashaka kujya muri group ya WhatsApp, uranyandikira kuri 0722899331 cyangwa se umanuka wasi muri comment ya mbere ni group ya WhatsApp link tukoraho joining muri group ujye wigana n'abandi. Nizere ko ino video yabafashije rero. Wowe twari turi kumwe kugera kuri uyu munota, manuka muri comment umbwira ngo twari turi kumwe 5/5. Nawe wifuza kumvugisha ko bijyanye na business, byaba byiza uciye kuri iyo namba mbahaye, cyangwa se ukanyandikira muri group, nkahita mwandikira DM tugapanga ku bijyanye no kukwamamariza n'ibindi. Thank you so much.